Murakomeye. Turashima gitare. Nawe urabumba se? Ubu ngubu ibi ngibi se bibumba nk'inkono zingana iki? Ibi ngibi birota nk'inkono 10. Inkono 10? Inkono uyibumba mu gihe kingana iki se? Nshobora guhera mu gitondo. Nariraranye narayindi kase. Iki? Nka saa 5 mubye nk'eshanu. Iki? Inkono. Wariraranye iki? Inararanye ibumba. Ibumba? Ibumba urikura amagana he mama? Turi kuri hariya muri Mushaha kuri Gahishyi. Kuri Gahishyi kari kure. Niho turivana nyine. Ubwo iryo uzana se ryabumba nk'ikibindi byibuza? Oya ntabwo cyavamo kereka ngiyeyo nka kabiri. Yebaba we, ariko ni akazi kavunanye. Karavunanye cyane. Byibuza se amafaranga abonekamo? Ni makeya. Ni makeya. None se ko mbona mwamwoherezayo n'abana kubafasha kuzana ibi byatsi, kwiga babona akanya ko kujyayo? Hari igihe bakabona nyine iyo mu rugo rushonje ntago bajyayo. Kuko umwana ntago yaba atarenga ajye ku ishuri. Ariko se ko ajya kuzana ibyatsi mama? None se ko bagiye kubizana nyine ngo yotse izo nkono ajye guhaha, abone ikimutunga. None se ko mba mbona mu bakorera inkono nyinshi buriya nta mpungenge uba ufite ko yazimena? Iyo azimennye nyine ndihombera. Ye baba we, wari bwamenekesha inkono se watumye umwana? Barazimena. Wowe se wari bwazimene? Ntangiye nsitaye nyine zirameneka byose se kari Imana ibigena. Ubwo ugahita uvuga ngo iki se ubwo iyo zimenetse? Ndiheba nyine nkagenda nkaryama. Ukaryama we. Umugabo wawe nawe arabumba se? Oya. Ntago abizi. Ntago abizi? Ninde yitwa nde ko abenshi ngiye mbaza ari hakurya? Yitwa Kubumwe Dani. Kubumwe Dani. None se wowe wabyigishijwe nande? Nabyigishijwe na mama. Mama wawe. None se we nawe avuka mu muryango w'ababumbyi? Uwo mugabo wawe nawe niho avuka. Ese birashoboka ko umuntu yaba bavukamo ntamenye kubumba? Iyo utabyize nyine ntabwo abimenya. Ubwo iyo utabyize ntimuba mumufata nk'ikigoryi? Oya, mbese byose ko biterwa n'ikigiye mu kaboko k'umuntu. None se wakora iki mu buzima busanzwe iyo uri kubumba? Gusa abagabo ko bakora byinshi nyine bimwinjiriza akazi ka buri munsi ku buryo uvuga ati njye nubwo ndimo mbumba warimo arakora ibi ngibi, yenda ni umufundi, ni umubaji cyangwa se ni umworozi cyangwa umuhinzi. Akora iki mu? Ni umufundi kabisa azi kubaka. Ubwo aba yaraciye mu zihe nzira ngo se areke kubumba nabyirengagize we ahitemo kuzajya yikorera igifundi? Ubwo nyine yabonye akazi k'ubufundi ariko kamubereye. Niko kamubereye. None se abandi babumbyi mugira nk'ishyirahamwe ku buryo mufite n'amategeko abagenga? Ntaryo dufite. Ntaryo mufite? None se ubu hagize umuntu uzamo akajya akoresha imashini akabumba inkono nyinshi, ntiyaba batwaye akazi? Ubwo kuba nta mategeko mugira abagenga ntibyabagora kuzaburana uburenganzira bwanyu? Byatugora nyine, urumva ntaho twabona duhahira. Aho bazaniye ibi bidomoro se n'abantu batakivomesha utubindi bakaba bikoreshereza amasafuriya mu guteka, ntago byabahombeje mu kazi? Byaraduhombeje nyine, ibibumba rimeze nk'iryataye agaciro, ntabwo tugihaha nk'uko twahahaga. Amavaze ariko mwashyiramo agatege mukayakora mugakora n'utubabura. Ubu se twabona isoko? Ntaryo twabona. Ubu se nagura ivaze y'iparasitike, nagura ivaze y'intuze y'ibumba. Inaha ngaha muri Gisagara nta soko twabona. Ariko wishe n'utumegere. Nishe utumegere. Wana natubonye mise numva ashatse kuturisha ubugari. Ngusuye se wandemera nkatamiraho? Oya nta kibazo. Urakoze cyane. None se reka tujyane ku reka tujye ku mibanire yawe n'umugabo wawe. Imibanire? Mudakora akazi kamwe kandi abandi benshi mba mbona bakora akazi kamwe. Nyine ubu kubera kudakora akazi kamwe. Ntabwo tubanye neza. Ubwo ngubwo se birasaba iki? Sinzi ko byagenda, mbona bitari byiza kuko kenshi na kenshi akunda kuba adahari. Nk'ubu amaze nk'imyaka 8 yaragiye ntabwo arongera kugaruka. Yezu we, ubu ntuzi niba ataranishakiye undi? Undi aramufite. None se ubwo ko yagutaye ntiwamukundaga? Nawe se niba naramukundaga akanyanga nabigenza gute? Ntago we wigeze ushaka undi se? Oya nta wundi nashatse. Ariko se mujya bibaho ko namwe nk'ababumbyi umuntu ashaka abagore benshi? Barabashaka. Ariko agashaka hagati yanyu nk'ababumbyi. Iyo ashatse aranavanga nta kibazo. Hari umusore wanyu wasohokamo akajya gushaka ahandi se, cyangwa nk'umukobwa wanyu asohokamo akajya gushaka ahandi? Baragenda. Kuki mukunda gushakana hagati yanyu se? Ntabwo namenya impamvu ibitera nanjye. Wambwira ariko. Oya ntabwo nayimenya. None se wowe badukurikiza ko twese turi ababumbyi, yenda kumva ko aricyo cyamugirira akamaro. Ubwo nyine iyo abonye yuko yenda iby'ububumbyi batabyitayeho, adashoboye no kubikora, ajya kwishakira abandi bo hanze. Mperuka kera mutwikisha inshinge, byaje kugenda gute ngo muhindure? Inshinge yarashize. Mwarayimaze. Ese iri shyamba ubu mwemerewe kurikoramo, kuricamo ibyo bintu nta kibazo? Ubu nta kibazo, tugenda dutoragura ibingibi nyine byo hasi baba baciye. Reka ngusezere wikomereze, uri no kuvunika. Urakoze cyane. Njye banyita Rivera Dukunda Ntwari, nkora kuri Rukamyarungu. Tambuke.